Uyu munsi abakunzi ba channel Isinyesi TV twahisemo kubatemberera ku musozi wa Kadesh Barnea. Bisobanura iki? Kadesh bisobanura ukwera, Barnea bisobanura ubutayu cyangwa se ubugaragwa bwera. Kadesh Barnea bisobanura kubera imbabazi z'Imana yabahaye amasoko muri uwo mubabaro. Barnea bisobanura kandi umubabaro wabaye mu bugaragwa, mu butayu kubera kutumvira Uwiteka. Kadesh ivugwa rero ntabwo ari imwe ya kera, ahubwo ni agace k'umusozi uherereye mu ntara y'Amajyaruguru, akarere ka Gicumbi. Bityo ako gace kakaba karigaruriye imitima y'abasenga n'abo bahimana b'amadini atari make. Kugira ngo twifashishije inkuru y'ikinyamakuru cyitwa Kigali Today yasohotse ku itariki 5 z'ukwa karindwi umwaka wa 2013 saa 3:57 ifite umutwe ugira uti Gicumbi benshi bajya gusengera ku musozi Kadesh ngo ubonekaho ibitangaza. Mu ishyamba riri munsi y'inkambi ya Gihembe irimo impunzi z'Abanyekongo iherereye mu karere ka Gicumbi, hasigaye haza abantu baje kuhasengera mu matsinda ngo bahabonere ibitangaza. Si abaturuka mu Rwanda gusa, kuko hari n'abava mu bihugu nka Uganda n'u Burundi bakaza kuhasengera, kuko uhasengeye ahakura igisubizo cy'ibibazo yari afite. Mu bahasengeye baganirijwe n'ikinyamakuru Kigali Today, urugero twavuga nka Kalisa izina ryahinduwe, utangaza ko kubisobanurira abantu badasenga bigoye, ariko ngo kubasenga byakoroha kubyumva. Uyu mugabo avuga ko ubwe kuri uwo musozi yahaboneye ibitangaza birimo ko Imana yahakirije indwara zidakira, kwishyurira abantu amadeni, ikanabubakira amazu. Hari undi waganirijwe witwa Kalisa izina ryahinduwe, ubwe ngo Imana yamwishyuriye 450,000 nyuma yaho gutwikwa na essence umubiri we wose, maze nyuma aza gukurizamo kurwara indwara ya kanseri y'uruhu, ariko iyo ndwara yaje kuyikirira muri iri shyamba riri ku musozi yiswe Kadesh. Kugira ngo amenye ko yakize iyo kanseri, ngo yagiye muri iryo shyamba, maze yumva ijwi ry'Imana rimubwira ngo ndagukijije iyo kanseri. Gusa abajijwe niba yarasuzumishije ko kwa muganga, yavuze ko atigeze ajyayo kuko yumvise akize neza kandi Imana yarabimubwiye ko imukijije. Avuga ko iyo Imana imubwiye ngo najye gusenga, ahita yumva kujya mu butayu bw'iri shyamba ry'i Kadesh kuhasengera kugira ngo ahabonere ibitangaza. Hakaba hari muri iyo nkuru urugero turavuga nko wita Rusi izina rye ryahinduwe, wavuga ko kuri uyu musozi Imana yamukoreyeho ibitangaza bikomeye, kuko yahamukirije umugongo ndetse inamufasha kugira inamufasha gukira ibisazi byaturukaga mu muryango wabo, kuko bo batasengaga. Ngo kuri uyu musozi kandi yahaboneye ibitangaza, aho Imana yamubwiye ko ababyeyi be bazareka ibintu by'imigenzo ya gipagani, nyuma baza gukizwa, ubu bose barakijijwe. Uwo bita Mukamana naryo izina ryahinduwe, nawe atangaza ko kuri uyu musozi Imana yahamukirije umwuga wo kuragura, ndetse inamukiza amadayimoni ya karande aturuka mu miryango ye. Abenshi baza gusengera muri iyi shyamba baba baziranye, bagenda bicarana mu matsinda, maze bakagira ibihe byo gusenga kandi bakageza ibyifuzo byabo imbere y'Imana, hanyuma bagategereza igisubizo. Hari ibibazo
wakwibaza nyuma yo kumva iyi nkuru yanditswe n'iki kinyamakuru ndetse n'ibyatangajwe n'abakozi b'Imana bagaragaye kuri uyu musozi. Icya mbere wakwibaza uti kubera iki abantu batandukanye bitabira cyane uyu musozi? Ese iri zina rikomoka he? Iyi myizerere ikomoka ku ki? Ese kugira ngo abantu b'amahanga yose bahayoboke basunikwa n'izihe mbaraga? Ese wowe uvuga iki kuri iyi myizerere? Idini yawe ibifata ite? Waba warigeze usengera kuri uyu musozi ukaba hari icyo wifuza kudusangiza? Nyuma yo gukurikirana izo nkuru no kumva abo bose basengeye kuri uwo musozi, umunyamakuru wacu yanyarukiye i Kadeshi kuri uyu wa 28 z'ukwa munani 2021 adusangira ibintu bitandukanye, aho atangira agira ati iyo unyarukiye i Kadeshi muri iki gihe usanga ari ishyamba rituje kandi nta muntu wapfa kuhabona. Ese ibyo byose byatewe n'iki? Ni ingaruka z'icyorezo cya COVID-19 cyadutse mu mpera z'umwaka 2019 gikomotse mu gihugu cy'Ubushinwa mu mujyi wa Wuhan. Icyo cyorezo kikaba cyarateye isi yose ubwoba, aho aboroheje n'abakomeye bacyakiranye igishyika n'ubwoba bwinshi kuko nta makuru ahagije yari yakabonetse muri iki gihe. Bityo ingamba nyinshi zirafatwa, izindi zirakazwa. Muri izo twavuga nk'izi: kwambara agapfukamunwa, gukaraba intoki kandi kenshi, guhana intera nibura ya metero hagati y'umuntu n'undi, guma mu rugo, kwirinda gukorakora ahantu hose, amahame n'imigenzo byo kwitsemura aho byavuye kuri urakire bikaba kimwe mu byatuma ukekwaho COVID. Guhindura gahunda ibikorwa na gahunda z'abakozi izamenyerewe cyane, hazajya hakora 15% abandi bakoreye mu rugo ndetse n'izindi. Guhagarika insengero no gushyira amabwiriza ahamye yo gusenga mu byiciro no kubahiriza amabwiriza ya COVID-19. Aha rero no Kadeshi nayo byahagaze gusengerwaho kuko haje kuba hamwe mu hatemewe nk'uko amabwiriza yabiteganyaga, kimwe n'ahandi hose nka za Kanyarira n'ahandi. Ufite icyo uvuga kuri iyi nkuru watwandikira cyangwa se ukaduhamagara. Gusa iki cyorezo cy'ubwo cyadutse mu mwaka 2019 cyahise kibonerwa urukingo ku buryo bwihuse, aho kugeza uyu munsi umubare w'abantu urugendo ugabanuka ndetse n'inkingo zikaba zigenda zitangwa hirya no hino. Urugero rw'inkingo twavuga nka AstraZeneca na Pfizer n'izindi zitandukanye. Izo hakaba hari inkingo zabashije gukorwa n'ibihugu byo mu mugabane w'i Burayi, hakaba n'izindi zakozwe n'Ubushinwa, izindi zibasha gukorwa na Amerika. Iri zina rero Kadeshi rikaba rifite inkomoko mu bitabo nka Bibiliya na za Quran n'ibindi bitabo bya kera. Tukaba rero twarifashishije inkuru imwe yo mu gitabo cya Bibiliya ivuga uburyo umukozi w'Imana cyangwa se umugaragu w'Imana, bitewe n'uburyo imyizerere yawe imeze, uwo bita Mose yakubise inkoni ku rutare. Uwo munsi uvugwa rero akaba ari umwe wahuye n'Imana bwa mbere ku musozi, aho byagaragaraga mu gihuru. Imyaka 10, imyaka 20, imyaka 39 irashize Abisirayeli bakiri mu butayu. Muri iyo myaka yose ariko Yehova Uwiteka Nyiringabo yagiye yita ku bwoko bwe, yabagaburiraga mana. Ku manywa yabayobozaga inkingi y'igicu, nijoro akabayoboza inkingi y'umuriro. Kandi muri iyo myaka yose imyenda yabo ntiyigeze isaza, ibirenge byabo ntibigeze bibyimba. Mu kwezi kwa mbere k'umwaka wa 40 Abisirayeli bavuye mu Misiri bongeye gukambika i Kadeshi, aho niho bari imbere y'imyaka hafi 40 igihe abatasi 12 boherezwaga gutata igihugu cya Kanani. Nuko Miriyamu mushiki wa Mose agwa aho ngaho i Kadeshi, maze nk'uko byagenze mbere habaho imyivumbagatanyo.
rubanda babuze amazi, nuko bitotombera Mose bati, yaba twarapfuye, watuvana iki mu Misiri ukatuzana aha hantu habi hatagira ikihamera, nta binyampeke bihaba, nta mitini, nta mizabibu, nta makomamanga, ndetse nta n'amazi yo kunywa haba. Igihe Mose na Aroni bajyaga ku ihema ry'ibonaniro basenga, Yehova Uwiteka Nyiringabo yabwiye Mose ati, koranya rubanda hanyuma ubwire ruriya rutare imbere ya bose ruravamo amazi ahagije, rubanda n'amatungo yabo yose. Mose akoranya abantu arababwira ati, nimwumve mwabatiringira Imana mwe, Aroni nanjye tubavanira amazi muri ruriya rutare. Maze Mose aherako akubitisha inkoni urutare inshuro ebyiri, nuko haboneka amazi yo kunywa ahagije abantu bose n'amatungo yose. Ariko Yehova yarakariye Mose na Aroni. Uzi impamvu se yabarakariye? Nuko bari bavuze ko ari bo bari bagiye kuzana amazi mu rutare, ariko mu by'ukuri ni Yehova Uwiteka Nyiringabo wabikoze. Kandi kubera ko Mose na Aroni batavuze ukuri kuri ibyo, Yehova Uwiteka Nyiringabo yababwiye ko yari kubahana. Yaravuze ati, ntimuzajyana ubwoko bwanjye mu gihugu cya Kanahani. Bidatinze Abisirayeli bavuye i Kadeshi, nuko nyuma y'igihe gito bagera ku musozi Hori. Ku mpinga y'uwo musozi niho Aroni yaguye. Icyo gihe yari amaze imyaka 123. Ibyo byababaje Abisirayeli cyane, maze bamara iminsi 30 bamuririra. Umuhungu we Eliyezari niwe wamusimbuye aba umutambyi mukuru w'Abisirayeli.